turagaruka no hano cyane cyane ku by'ibi binyamakuru byishyize hamwe ni binyamakuru bavuga ko bigera kuri 50 byishyize hamwe mu ihuriro rya Forbidden cyangwa se interdite cyangwa se interdit birabujijwe muri rusange. Hano biri kuvugwa iki? Biravuga ku Rwanda byabindi dukunda kuvuga tuti uburyo nta kagenda ngo gahere, hari ibintu biba none abantu bati birarangiye burundu, ejo ukazabona ibintu biragarutse bigenze ukundi kundi cyangwa se bihinduye isura. Burya buri munsi ibintu bigenda bihinduka. Bagarukamo cyane cyane hano ku by'umunyamakuru Ntwari John William byavuzweho, bagaruka ku mvu za Bakaregeya, bakagaruka cyane yari ambasaderi hano uri kuvugwamo cyane wari u Rwanda muri Congo muri Afrika decide kunda kuvugwamo cyane n'ibinyamakuru n'u Rwanda muri rusange icyo rubivugaho. Hano turagenda tureba mu binyamakuru mpuzamahanga icyo bivugaho, turebe no mu Rwanda icyo bari kuvuga kuri ibi bintu. Ni ukuvuga ko ntabwo ari ibintu byoroshye, iri huriro ry'abanyamakuru benshi ku isi. Noneho rero mu Rwanda rero nabo bati ibintu ntabwo ibi bintu ni kampanye, ni lobby iri gukorwa icuritse y'abanyamakuru cyangwa se bagamije kugira ngo bakome mu nkokora amatora yimirijwe imbere. Hano sinzi rero niba amahanga yose cyangwa se ibihugu byinshi byahagurukira kugira ngo birwanye amatora cyangwa se niba koko ibihugu bimaze kubona ko FPR itagomba kujya ku butegetsi ku buryo u Rwanda rwa Kigali yajya kubihuza n'ibyo ngibyo. Nkatwe abanyapolitiki rero iyo tuvuga bakabihuza n'icyerekeranye amatora, kandi urabona ko nk'igihugu cy'Ububiligi radio yacyo niyo ya hostinze cyangwa se niyo yagize ibyo biganiro cyane cyane, ariko Kigali nayiti ibi ngibi rwose ni lobby iri gukorwa kugira ngo bakome mu gukora amatora. Rero tu simplement niyo kuvuga ati ni ibiri gukora kugira ngo habeho kubasha kuramverisa ubutegetsi buriho. Sinzi rero niba haba hariho ubwoba cyangwa se impungenge yuko koko haba ubutegetsi buyobowe na FPR bwaba buri mu nzira zo kugira ngo buveho hashingiwe kuri ibyo ngibyo, kuko ahangaha niho niyo Kigali ivuga ati nta kindi bagamije no kujya bakora mu gukora amatora. Kuko mu gukora ku matora rero ni ikintu bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ko ari lobby gukorwa kugira ngo ubutegetsi buriho bwo gukomeza. Niko mbone ya Kigali iyo ivuga kuri icyo kintu, byaba ari byo cyangwa se byaba atari byo, tuba bimwe ibi byose rero turagenda tubigarukaho. Twongere rero tugende no kureba ku bindi n'ibindi kuri pozisiyo yacu ku matora cyangwa se uko tubibona biri mu burenganzira bwacu. Twarabivuze, twarabibabwiye kugira ngo mu biganiro bibiri bibanziriza iki ngiki nta kintu tutababwiyemo uko tubona ibintu, kandi ni uburenganzira bwacu. Ariko icyo tuvuga kandi dushimangira ni uko igihe kizagera ibintu bikagenda neza, izo mpungenge zose zikagenda zishira. N'abafite ndababwiza ukuri yuko hari abavuga bati mu mwaka wa kandida wabaye, no kuba bahari nyine ni icyerekana yuko nibura natwe hari icyo twakoze kugira ngo nibura abantu bati babaje kugira aho bagira gutinyuka no kugira ngo ibintu bigende bijye mu buryo biratandukanye. Gusa nabyo ni inzira nziza kugira ngo uko batinyuke, wari wese mu motari afate nuza n'undi wese afate undi uvuga ati ntangire rwose ndumva bishobotse ibintu bigise. Dutegereze babaje twagira ikiganiro barafinda twagishyizeho na uko abona ibintu buri wese ufite icyo atekereza wese kuri ibi bintu cyangwa se ku ma evenoma agiye anyuranye, twandikira akamenyetso guteranya 250 783 144 144. Reka nongere mbabwire ko ibikorwa by'urukundo nanone bikomeje byo kuzirikana cyane cyane abantu bari mu nzu z'imbohe, niho twitaho cyane, baba bari ahantu hacicikirwa. Abaduhamagara bati se mwaratwibagiwe, ibyo byo hari aba bagize ngira ngo tubona kori nyinshi zigiye zinyuranye abantu bagiye banyuranye, namwe musanzwe muzi tutagarutse cyane. Nuko rero ikaze rero mu biganiro byacu, kandi tubasuhuza abari mu Rwanda hirya no hino ku isi, tubahaye ikaze, mukomere cyane, Uwiteka abahire, abasuhuze abari muri Amerika cyane cyane ukomeje kudukurikira, ndetse na tutibagiwe abari mu Burayi aho Zambia cike n'ahandi hose, namwe muri Afurika hano Kenya za Malawi za Zambia n'ahandi mwese, mu Burundi mukomere cyane, Uganda mwese muturimo turabakurikirana, no muri Congo Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Ikaze rero twaje hano baravuga iki? Turahera no mu Rwanda icyo bari kuvuga kuri cyane cyane kuri ibi bintu
onde tugenda tunyarukire mu mahanga nayo cyo bavugaho tugenda tubaransa cyo binyamakuru kuki abanyamakuru 50 bahagurukiye guharabika u Rwanda niko hano mu Rwanda bavuga abanyamakuru 50 bahagurutse guharabika u Rwanda bari ku ruharabika mu muhe buryo abanyamakuru mu bihugu by'uburayi harimo umunyarwanda bahagurukiye guharabika u Rwanda niko hano ikinyamakuru cyano cyanditse kibivuga. Guverinoma y'u Rwanda rero iheruka gusohora itangazo rivuga ku birego byiswe gucecekesha itangazamakuru forbidden cyangwa se interdite cyangwa se bibuteredi nyine burya interdite ni ikivuye abangwa interdite ni nko kuvuga ikintu kibujijwe cyangwa se gucecekesha kuvuga prohibited cyangwa se prohibé mu gifaransa bintu nk'ibi ngiyi no kukirata abantu birabujwe kuhaca hano hari umurongo hari kuwa iyo sansi nta gicirwe komeza gutya cishwa niko nguko hano rero ibyo binyamakuru bigera kuri 50 bavuga ko ari umunyarwanda umwe ntamenyere cyangwa se mwumvise numvise hano bana bivuga cyane abanyamakuru bose bahagurutse bati byansi nguyu ngira ngo byansi yagiye bavuga ko yabandwe no kuburirwa irengero nyuma aza kubasha kujya hanze yageze hanze yakaruka ariko bakavuga ko n'ibyo binyamakuru hagarukamo bavuga ko mara abanyamakuru bavuga ko ari abagiye babazwamo muri abantu bavuga aho bitwata bagasasira bagiye batangamo ubuhamya bavuga bati twaturutse rwose natwe bari bagiye kutwica bagumye no kutugenza mu buryo bukomeye hano turi muri Sweden ati ndetse ni n'umuvandimwe wanjye cyangwa se none nasize ku kinyamakuru ndumva yari mu muvugizi gasasira niba atari umukasasira ndumva atari umusingi ni umuvugizi ikinyamakuru cyari umuvugizi ndumva cyari cya gasasira umuseso ahubwo wari wa kabonero niba ari kaboneka hagati mw'ibyo ngibyo umuvugizi ndumva niba nibagiwe ndumva niba ariwe muntu barasiye hariya hehe nuza kimisagara gutyo mw'ibyo bice haza guharumwa bitandugu yangu Didas waje kufukatirwa gusabirwa Burundi ariko aza gufungwa imyaka aza guhangusa kugira imyaka 10 bavuga ngo niba murashe ndugu yangu bya byose niba ari imyaka 10 yarayigize sinzi ko finalo mujyaje ko ariko ndumva yara atakiye atabakirimo avuga ko ndugu yangu nyina ariwe yemeza kubera ibibazo bari bafitanye n'ibiki ariko abanga baravuga bati rwose ibyo ngibyo byaramacenga cyangwa se bikimpamvu zigendanye n'impamvu za politiki ndetse gasazira akavuga yuko kinyamakuru cyo cyaje no gusibwa cyangwa se guhagarikwa Burundi umuvugizi cyangwa se gutyo uvugizi bigeze n'umuseso cyo gihe byari binyamakuru byari bishyushye cyane bikomeye umuvugizi umuseso umusingi byari bikomeye byari inkuru bakubitaga inkuru ku buryo wajya kugura umuntu wajya kugura ariko icya mbere cyari umuseso wasohoraga inkuru wenda nka saa moya za mu gitondo iyo wajya kuyigura saa 5 nta nkuru wasangaga byari inyamakuru byandika buri wese agenda agashaka umuseso kabonero buriya yari yakuba umukire cyane ari umwe u Rwanda yawe iyo ataza guhunga agakomeza kuhakorera muri buriya buryo kuko hari nk'inkuru bandikaga kuko ugasanga zigire bakandika ati mu gisirikare bimeze gutya na gutya bati dore barakwiza ibihuha cyangwa se ibiki ariko birangiza koko niba ibyo bandikaga byagiye birangiza ubona bakayumba bigenze gutya ibintu bigiye bibimukura ariko icyo gihe ndumva bakabonero nabo baraje kugendera binyamakuru bigenda bicwekera gutyo gake gake ariko bandikaga inkuru kasanga inkuru zose abantu bagize burya rero mu Rwanda binyamakuru byandika bisigaye bihari ni kuri za murandasi nabyo gasanga cyangwa se izindi ni za YouTube zazivuga ariko ubonaho ku iki gihe ibintu biri kuri za murandasi cyane cyangwa se kuma yoboreye YouTube akenshi usanga bigaragaraho cyane showbiz cyangwa se amakibintu nk'ibyo ariko ukurikije uko ibinyamakuru byandikaga icyo gihe inkuru batango ni inkuru zicukumbuye cyangwa se inkuru zinjiramo cyane ubona ko wenda yasana harimo karikesho cyangwa se harimo itandukaniro. Guverinoma y'u Rwanda iriheruka gusohora itangazo rivuga ku birego byiswe gucecekesha itangazamakuru byashyizwe hanze n'abanyamakuru 50 bihurije hamwe barimo n'umunyarwanda usanzwe avuga ko agaragaza ibitagenda neza
bikorwa na leta y'u Rwanda babyanze ariko hano bari mu Rwanda ntago byanze ndumva taravugaga cyane cyane niba rukunde bigenzaga ntago ari hano ndumva byanze baba mu Rwanda rukuntu ndabaga bimeze wenda ariko si byari cyane cyane niba bwa uburyo kuvuga ati mbone mpavuye ntago bari bari ku rwego rwa William ntwari kuko barntwari bashaka inkuru nyazo bakanazitangaza akajya mu karengane akagira gute n'abacuma n'abandi abanyamakuru rero bavuga ko biyemeje gukora ubukangurambaga bw'inkuru bise forbidden story media campaign zero z'uruhererekane zigamije baravuga hano ko ngo ari zigamije gusebya u Rwanda ariko burya nabwo ntago bavuga ko ari zo kubusebya kugura bavuga bati nizo kuvugwa ku bibazo biri muri izo nkuru rero zivuga ko itangazamakuru ryo mu Rwanda ridafite ubwisanzure ko u Rwanda rugira uruhare mu guhungabanya umutekano muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo n'ibindi bavuga ko bitagenda bazasohora mu bihe bitandukanye hano rero ngira ngo ni inkuru koko ubona ko iyi kampani yatangiye ubona ko ku isi hose aho ugeze hose urasanga irishyirahamwe ry'abanyamakuru bishyize hamwe hose ugasanga barashyiraho mu mafoto UK gufatanana n'u Rwanda ibihugu bya biri ibyo by'Iburayi cyangwa se mu burengerazuba bw'isi gufatanya n'u Rwanda bakavuga bati rwihishe inyuma y'iterambere ariko mu by'ukuri iterambere ryihishe inyuma yo guhungabanya abanyarwanda cyangwa se abatavuga rumwe nabo kuri ministeri y'ububanyi n'amahanga y'u Rwanda aho bita Vincent Biruta asanga abanyamakuru bagamije gusebya iby'u Rwanda rumaze kugeraho ati rero iyo ubona abanyamakuru bagera kuri 30 bo mu bihugu birenga 10 bishyize hamwe ngo bagiye gutangaza inkuru zidasanzwe ku Rwanda umugambi no guhungabanya u Rwanda no guhungabanya ya mitekerereze no guhungabanya bya bindi tumaze kugeraho niko biruta avuga ati ibyo tumaze kugeraho nta kindi kigabije uretse kugira ngo babihungabanye cyangwa se bikomeye mu gukora dogiteri biruta rirasanga impamvu z'uyu mugambi ari ipfunwe rya bimwe mu bihugu by'amahanga bifite kubera uruhare byagize muri genocide yakorewe abatutsi niko biruta bivuga ati kandi byubakiye ku ipfunwe bamwe baterwa n'amateka no kuba genocide yarashobotse mu Rwanda igikorwa bareba ndetse bamwe uburyo bumwe cyangwa se ubundi bakaba bafite ibyo babazwa kubirebana na genocide yabaye mu Rwanda niko birutano abivuga hano rero njya ngaruka kuri ibi bintu cyane cyane nigeze kukivuga iki kintu ndavuga ni hari ahantu u Rwanda narwo rugera niba uko ababona amahanga harabaye iki kintu nabo hari uburyo ubutegetsi bwa Kigali bwagiye bubyitwaramo ko kuri ya dosiye y'Abongereza ngiye nari narabivuze Abongereza azavuga ati kubera ko mu Rwanda abantu bapfuye mu bihe binibi n'ibi nta bantu bahari winda niyo mpamvu tugomba kuhajyana bimukira byonyine ako kantu akikavuga Amprisa ari n'umuntu wanze gutabara abanyarwanda mu gihe bari mu kaga ngiye namubaza niba yaranze gutabara kugira ngo azabone uko ahazana abantu badashaka iwabo byonyine kuvuga ukantu niho kuguca ntuza niho kuguca ngiye ndahise mbona ko ari nko kwerekana buriya leta y'u Rwanda kwitite bitagira reaction kuri icyo kintu ngo yumve icyo kintu ni gute umuntu urugo rwawe rwaba rwaragurumanye rwaratewe abantu bagapfa cyangwa se bakicwa uri umuturage cyangwa se uvuga ngo warangiza ukarebera ufite imbaraga zo kuza warangiza utereka ngo unyumukaza kuvuga ngo abantu uko tubajyanye kuko abantu navuze ni leta y'u Rwanda afite attention no ariko ubu ngubu rebe bari nibyo bari kugarukaho bari kuvuga bati abantu bagize ipfunwe bararebereye bagize gute ninde se utararebereye uwitwa inshuti y'u Rwanda utararebereye ni keretse niba u Rwanda kugeza iyi saha cyangwa se ubutegetsi bwa Kigali nta nshuti bufite kuko nta utararebereye ku bw'ibyo ngibyo ushingiye ku ibyo ibihugu byinshi by'inshuti zikomeye z'u Rwanda ndabona ibihugu byari bifite intuzi ikomeye cyane Ubwongereza Amerika yani ibihugu byari puissance ibihugu bikomeye byagombaga no gufata iya mbere ariko si byo byagize ubucuti bukomeye na Kigali mu bufatanye bugiye bunyuranye twikomereza minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda we avuga ko
abanyamakuru bafite ibihugu biri kubakoresha mu nyungu zabyo. Ati rero ibiro byabikomeye niho ko ibihugu byatangiye, ariko niba bita kuki bitari kububu, kuki bitari kububu ngubu, kuki bya bitari kububu ahubwo bikaba nako kuki biri kububu bikaba bitarabaye kera. Ni ukuvuga ngo ni minisitiri w'ububanyi n'amahanga ibingibi bihita bigaruka mu kibazo cya diplomasi. Ubwo ngubwo niba abanyamakuru barushije diplomasi igihugu nabo byaba ari ikibazo. Ati rero uriya abanyamakuru benshi bakubwira ko ari abanyamakuru bigenga, ariko kwigenga kwabo nibo bavuga gusa, bakuvuga gusa. Benshi muri bo baba bafite leta zibasunika zibakoresha, turabazi turabimenye turamenyeranye. Iyo ubakurikiranye neza usanga bamwe ari ba bandi bananiwe kugira icyo bakora kandi bafite ubushobozi kugira ngo jenoside ihagarare, aho itangiriye ntibagire icyo bakora kugira ngo ihagarare. Ni ba bandi bakomeje gukirana n'umuryango w'abibumbye bananiwe kuyita icyo iri cyo ko ari jenoside, abo bose nibo bariya. Ntekereza ko n'Amerikano yabivuzwemo, kuko Amerika nayo hari ibyo itumvikanaho na leta y'u Rwanda ku byerekeranye na jenoside kuko Amerika yivuga. Hano ntekereza ko Amerika ndibaza nayo niba yabiri inyuma y'uyu mugambi wa abanyamakuru bishyize hamwe muri 50. Amerika nayo yabirimo, kuko nayo hano uyu minisitiri w'ububanyi n'amahanga aravuga ati niba abandi bakomeje gukirana n'umuryango w'abibumbye mu kugira gute. Hati gukirana n'umuryango w'abibumbye bananiwe kwita icyo iri cyo ko ari jenoside, abo bose nibo bariya. Noneho rero n'Amerika nayo ni kwimeze. Amerika twibaze ko iri inyuma y'ibi ngibi. Ibiro by'umuvugizi wa guverinoma ku muri 2018-2024 byasohoye itangazo rivuga ko ibi bikorwa bigamije inyungu za politiki. U Rwanda rero ruvuga ko abanyarwanda batagitungurwa n'ibyo bikorwa byabo bakoresha itangazamakuru mu nyungu zabo bwite, ahanini bigamije rero guhungabanya imigendekereze myiza y'amatora y'umukuru w'igihugu n'abadepite ateganyijwe mu kwezi kwa Nyakanga uyu mwaka 2020. Aho kandi umwaka kumbi cyangwa tugasubire bava ku Rwanda ruvuga ko abanyarwanda batagitungurwa n'ibyo bikorwa byabo bakoresha itangazamakuru mu nyungu zabo bwite, ahanini bigamije guhungabanya imigendekere myiza y'amatora nk'umukuru w'igihugu n'abadepite ateganyijwe mu kwezi kwa Nyakanga mwaka. Ruvuga ko ibi bijyanye no kuba hafi y'umupaka w'uburengerazuba bw'u Rwanda mu ntara mu ntambara ibera mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo, umutwe w'abajenosideri wa FDL ukomeje gukingirwa ikibaba. Hano n'ibiruta ukomeza abivuga sinajya guverinoma y'u Rwanda TFDL umutwe w'abanaba ukikigize kiri muri ko wari ukomeje gukingirwa ikibaba. Kuvuga ko rero niba FDL riregwa ibi ngibi ariko igakingirwa ikibaba, u Rwanda narwo urumva ko nabyo byaba ari byaba bigaruka kuri bya bibazo nyine bya diplomasi, kuko FDL nabyo bigarukaho yarahizwe. FDL cikamwe ibice azamo za FLN na Zande na za Ruda, bo wagiye wumva bose wagiye mbona twafasha abantu ba Rude twabazanye, awita abandi bapfuye muri Congo mudacumura aba isoko za kimya n'ibindi. Icyo gihe u Rwanda rwa diplomasi yarwumva ko yari ihagaze neza ku ruhando mpuzamahanga mu guhiga abo ngabo, ariko ahangaha byaba biteye ukundi cyangwa se byaba biteye ubwoba niba diplomasi y'u Rwanda itangiye gucika intege cyangwa se kugira intege nkeya, ku buryo abo bahigaga ubu ngubu bitagishoboka bakaba bari ku ibere kandi barabashinjaga ibyaha bikomeye nk'ibyo ngibyo. Aha bari mu kibazo rero cya diplomasi y'u Rwanda cyangwa se bindi nibyo ntekereza. Bavuga rero ko ni ibikorwa ngo hagamijwe kugira nabi u Rwanda no gushyigikira ihinduka ry'ubutegetsi rimaze igihe ritangajwe na perezida wa Kongo. Hano barakomeza rero akomeza avuga yuko ibingibi ngo ni ibikorwa ngo hagamijwe kugirira nabi u Rwanda no kwishyigikira ihinduka ry'ubutegetsi rimaze igihe ritangajwe na perezida wa Kongo. Urumva ko ibingibi ahanini ayo mahanga cyangwa se ibyo bihugu bigiye binyuranye ari Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ibindi bihugu, u Rwanda rwavuze ko byagiye birebera cyane cyane mu byagiye biba mu Rwanda mu kahise
byose nta kindi kigamijwe ari rakusi cyangwa se ari kwe yo kujya inyuma ya Kongo mu kuba bashyigikira bya bikorwa byo gushaka guhirika cyangwa se gukuraho ubutegetsi buriho ari hande twatangiriye tuvuga tuti ibi bintu bigamije iki bano barabisobanura rero ni bya bintu navuze ni diplomasi y'u Rwanda rigiye ntanyeganyezwa tanyeganyezwa bose kubona wahigwaga uyu munsi ari u Rwanda kuvuga ati dore none ubu ngubu nibo bari kwibera ati dore ngira ngo twabivuze hano hejuru aho bavuga ngo ruvuga ko ibi bijyanye no kuba hafi y'umupaka w'uburengerazuba bw'u Rwanda mu ntambara ibera iburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo umutwe niwo bavuga ngo ruvuga ko ibijyanye no kuba hafi y'umupaka w'uburengerazuba bw'u Rwanda uburengerazuba bw'u Rwanda mu ntambara ibera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo umutwe w'abajenoside wa FDL ukomeje gukingirwa ikibaba baze gukingirwa ikibaba nicyo cyaha ahangaha birerekana diplomasi y'u Rwanda ihagaze gute u Rwanda ruhagaze gute mu kumunzani mpuzamahanga kugira ngo urege ibyaha wo warwanye rwose kugira ngo umutsinsure mu buryo bwose ufatikanyije n'amahanga none amahanga bari ari gukingira ikibaba uwo muntu uyu munsi bishatse kuvuga ngo uwiruka nka gatangiye gukurusha diplomasi se nicyo kibazo cyita kibazwa ahangaha kuko ibyo turi kuvuga ni ibiri kuvugwa na Leta y'u Rwanda bararwanye bararwanyije bagize gute bakoze ibishoboka ariko kuba nafite impungenge yuko uwo bari bahanganye kandi uriho icyo cyasha cyangwa se icyo cyaha avuga ati ariho icyo cyaha gikomeye ariko ko ari gukingirwa n'amahanga ndetse ari kumuvugira rutere y'intego ntizigera ni ukuvuga ngo bakomeza bavuga ko n'ibikorwa rero ngo byahagamijwe kugira ngo kugira nawe u Rwanda no gushyigikira ihinduka ry'ubutegetsi rimaze igihe ritangajwe na perezida wa RDC u Rwanda rero ruvuga ko uku kwihuriza hamwe kw'abanyamakuru 50 intego yako yo gushaka guharabika igihugu itagezweho ruti iyi ntego ntizigera igerwaho kuko abanyarwanda biyubakiye politiki itajegaje gishingiye ku bumwe no gukorera mu mucyo muri iyi myaka ishize niwe wiruta guverinoma rero ivuga ko inzira ya demokarasi u Rwanda rwahisemo izakomeza kandi mu mahoro no mu bwisanzure abanyarwanda bazihitiramo abo bazifuza ko babayobora mu gihe kiri imbere hano rero hagati y'ubushinjacyaha n'abayobozi mu Nyanza kanyamuneza hano rero ngira ngo u Rwanda politiki ngira ngo muzi bahisemo politiki bita consensus cyangwa se kumva ibintu kimwe ngira ngo ibyo ngiye mbabwira ngo twigeze kujya dushinga pesi mbera kuri rimwe tujya muri forum sinzi icyo bavuga bati consensus abashaka yose buriya hitaguruka yose abona twebwe dusigaye twicariye tereka nago twakumva ibintu kimwe nago bishoboka n'uburyo n'abantu bafite ikibazo hano uburyo n'abashyize hamwe uburyo ntago bagenda umwaca hano ndagacanga kaswa abantu noneho batekereza burya kugira ngo abantu bumve ikintu kimwe ntago ibintu byose abantu bagomba hari ibyo yego hari ibyo mushobora guhuriraho mukavuga muti ibi bintu ariko burya nabyo habamo kugenekereza ahubwo bagahita haza icyo bita principe de la majorité c'est la majorité qui compte ibyo munaniwe gukora mukabyumva mukagira mute mukavuga muti ibyo ngibyo tunaniwe gukora bigenze gutye bigenze turabitorera niyo mpamvu bihugu byinshi biva mu bihe by'ubwami bikajya mu bihe bya Repubulika no gutora amatora agize ubwami gukurikira ubwami gutya icyo umwami aciteka nyine cyateka rikaba iryo ngiryo mukarigenderaho yego mwidishye nubwo nkuko rero ibyo nibyo aba I'm sorry emisi gripe imeze nabi niba ari kubera habayeho changement climatique hariho probleme d'acclimatation imikungugu yazamutse myinshi cyane hano mu Rwanda izuba rimeze nabi mu buryo bukomeye cyane izuba rimeze nabi abantu benshi bari kure bati noneho turapfuye twariraga tutarabona noneho rero tugaruke twavuga ku kinyamakuru cyo mu Rwanda cyo kirandika gite cyabundikaga gute cyangwa se bavuga gute mu Rwanda aho hari ku museke n'inkuru yayo
ariko twinyarukire hanze kubiho kubite cyo mu Rwanda turabyumva mu rurimi rw'ikinyarwanda nyine biravuga iki biravuga kwihuriro forbidden story ryatangaje utangiye gutangaza inkuru ryita kirazira mu Rwanda kirazira ibitangazamakuru rero bikora inkuru zicukumbuye byishyize hamwe mu ihuriro ryise forbidden story biragaragaza ko byakoze inkuru zicukumbuye ku butegetsi bwita ubw'igitugu bwa perezida w'u Rwanda Paul Kagame biravuga ko ubutegetsi bwe bukora uko bushoboye kose ngo bucecekeshe abatavuga rumwe n'ubutegetsi n'umwe nabwo kugera ku bari mu bihugu by'amahanga ibyo bitangazamakuru rero bigera kuri 17 biravuga ko ubutegetsi bwa perezida Kagame bwibasira cyane cyane abari mu gihugu nka Suède mu Buholandi mu Bubiligi muri Afrika y'Epfo muri Tanzania n'ahandi ku isi ibyo bitangazamakuru bihuriye muri forbidden story wagenekereza nk'inkuru za kirazira ku Rwanda biravuga ko bifite ibimenyetso n'ubuhamya bigaragaza amayere ajyanye n'iterabwoba ndetse n'uburyo bamwe mu banyarwanda baba mu mahanga nk'impunzi bagenda baburirwa irengero ibi binyamakuru rero bigaruka cyane no ku banyamakuru bahunze bagera hanze ubutegetsi bw'u Rwanda bukaba hozaho ijisho garukwa cyane mu nkuru icukumbuye Rwanda ni Jean Bosco Gasasira umaze hafi imyaka 14 mu Buholandi uyu wahoze ari umwanditsi mukuru w'ikinyamakuru umuvugizi yabwiye iki kinyihuro ry'ibinyamakuru ko yahunze u Rwanda mu mwaka 2010 nyuma yo gushyirwaho ibikangisho byinshi akavuga ko nyuma y'amezi make ahunze uwari wa musimbuye by'agateganyo kuri uwo mwanya yiciwe mu mujyi wa Kigali ndetse n'icyo kinyamakuru abategetsi bakagifungiye bakagihagarika Gasasira urumva ni nyuma y'imyaka 14 ni myinshi cyane yo mababwira bwe byanti ntakagenda ngo gahite gapfa kuba katarahize burya ari ibyiza biragaruka ari bibi bikagaruka ariko kenshi burya inkuru mbi buri gihora mu maso y'abantu Gasasira yabwiye ibinyamakuru by'ibumbiye muri uwo muryango ko nubwo yaje guhabwa ubuhungiro n'igihugu cya Suède amayeri y'iterabwoba ryo kumugendaho yakomeje umuryango rero forbidden story uvuga ko biboneye umwandiko wavanywe mu majwi y'ikiganiro cyo kuri telefoni umusirikare mukuru wari ushinzwe ubutasi bw'u Rwanda Jacques Nziza yagiranye na Maneko wari ushinzwe gukurikirana Gasasira ibihuriro ry'ibinyamakuru bicukumbura rivuga ko nta gihe cyashize ibyo bibaye umudiplomate w'u Rwanda akirukanwa ku butaka bwa Suède azira gukora ibikorwa by'ubutasi ku mpunzi z'abanyarwanda mu mwaka 2013 naho urukiko rwo muri Suède rwahamije uwo Maneko icyaha cyo gukora ibikorwa by'ubutasi binyuranyije n'amategeko mu byashingiyeho muri urwo rubanza iryo huriro rivuga ko harimo n'amajwi y'icyo kiganiro yagiranaga na Jacques Nziza umusirikare rero w'ipeti rya generali mu ngabo z'u Rwanda ubu uri mu kiruhuko kizabukuru cyakora ibyo ntibyakomye mu nkokora ibikorwa byo guhiga Gasasira icyo byo huriro ry'abanyamakuru rivuga ko mu mwaka wa 2021 ibinyamakuru ikinyamakuru journaliste cyatangaje ko umukozi wa ambasade y'u Rwanda muri Suède yaba yarahaye abo mu muryango wa Gasasira miliyoni 5 z'amafaranga akoreshwa muri Suède no kuvuga asaga miliyoni 690 peka amafaranga mu mafaranga y'u Rwanda ayo bakaba barayahabwaga nk'ingurane ngo batange imyirondoro yaho Gasasira aherereye uri kumva ukuntu ibintu byari bikomeye ibaze miliyoni 690 uzamazu zubatsemo y'abakene ari kwiruka ku muntu umwe Gasasira ya bintu ibyo bwira n'abanyarwanda dukwiriye gushaka umuti w'ibibazo byacu tugashaka uburyo tubana neza mu mahoro ayo mafaranga ajya kwirwa yirukanka ku muntu umwe ngaho ngira ni Gasasira gusa ngira yiruka nkaenda ku bandi ayo mafaranga uzi ibikorwa yakora mu igihugu ubukene niyo abantu bara mu bukene imisoro y'abanyarwanda ikajya mu ibyo ngibyagumbye kuri gukora abanyarwanda ikajya kwiruka abanyapolitiki rero bahunze u Rwanda mu mazina rero y'abanyapolitiki forbidden story ivuga ko
bahunze ubutegetsi bwa Paul Kagame ariko bukanga kuba bukanga bukabakurikirana. Niyo bahungiye hazamo Patrick Karegeya wahoze mu gisirikare cy'u Rwanda akaza kwicirwa muri Hotel Johannesburg muri Afurika y'Epfo anizwe. Harimo kandi Kayumba Nyamwasa wigeze gukurikirana gukurira ubutegetsi bw'u Rwanda ubutasi bw'u Rwanda anabo mugaba w'ingabo zarwo. Ubu rero Fubandere Story ivuga ko yarotse ubwicanyi cyangwa yarokotse ubwicanyi. Kandi ubutabera bwa Afurika y'Epfo bwanzuye ko ibikorwa byo kugerageza kumwivugana byari bishingiye ku mpamvu za politiki, ndetse ko inyandiko z'imikiriza y'urubanza yerekanye ko abari babiri inyuma ari itsinda ry'abantu bo mu Rwanda. Naho rero mu mpirimbanyi z'uburenganzira bwa muntu ho amazina agarukamo harimo irya René Claude Mugenzi. Uyu binyamakuru byibumbiye mu muryango Fubandere Story bivuga ko yamenye ko Leta y'u Rwanda irimo kugerageza kumwivugana nk'uko bikubiye mu nyandiko yo mu biro bya polisi ya Londres mu Bwongereza. Uyu muryango ufitiye kopi. Nyamara uyu muryango ukavuga ko Leta y'u Rwanda ibyo yabihakanye. Ahandi naho umunyamakuru w'umunyarwanda w'umunyakanada wita kazi umunyamakuru w'umunyakanada kazi bita Jidi Lev mwaka 2010 yasabye uburinzi bw'inzego z'umutekano z'Ububiligi kubwo uburinzi bwe bwari bugeranyiwe mu Rwanda. Ibinyamakuru rero byibumbiye mu muryango Fubandere Story kandi mu nkuru zabyo biratinda cyane ku buryo ubutegetsi bwumviriza abatavuga rumwe nabwo bukoresheje ikoranabuhanga rya Pegasus. Biravuga ko hagenda hagaragara impfu zitera amakenga ishimutwa rya hato na hato no kwibasira abavandimwe batavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda. Bumwe rero mu buryo ubutegetsi bw'u Rwanda bwifashisha nk'uko Fubandere Story ibitangaza hari ubushimusi, amarozi no gutera ubwoba hakoreshejwe telefoni zitazwi. None rero ku bushimusi uyu muryango ugaragaza urugero rwa Joseph Mazimpaka wahoze mu gisirikare washimutiwe n'inzego z'ubutasi n'inzego z'u Rwanda muri Tanzania ariko akaza gutoroka. Hazamo kandi irya Paul Rusesabagina. Fubandere Story itangaza ko imyaka ibiri mbere y'uko ashimutwa ni ukuvuga mu mwaka wa 2018 yaba yaraburiwe ko hari igikorwa cyo gushaka kumuroga bikozwe n'ubutasi bw'u Rwanda. Ibyo rero bitangazamakuru biragaragaza ko bifite ibihamya ko hari abasirikare b'u Rwanda bari mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu mugambi wo gutera inkunga umutwe w'abarwanyi ba M23, bigashimangira ko bifite n'ibimenyetso kuri bamwe mu basirikare b'abanyarwanda bagwa mu ntambara iri kubera muri Kongo. Imiryango mpuzamahanga sori mwihangane bigiye kurangira dusoza ikiganiro tugeza hano. Imiryango mpuzamahanga rero iharanira uburenganzira bwa muntu ivuga ko ibi byose ubutegetsi bw'u Rwanda bubikora bugamije gucecekesha no kubiba umwuka w'icyoba mu bantu. Bakomeza bavuga ko bita Bwana Lewis Mudage umuyobozi w'umuryango Human Rights Watch ishami rya Afurika yo hagati mu kiganiro hi Fubandere Story yagize ati ubutumwa u Rwanda ruba rurimo gutanga kuri aba bantu bari hanze y'igihugu burasobanutse n'ubu tuzabacecekesha. Ibiro kimwe n'ibindi bikubiye muri izi nkuru zicukumbeza Fubandere Story, guverinoma y'u Rwanda yabyamaganiye kure mu itangazo rero ibiro by'umuvugizi wa guverinoma byashyize ahagaragara riravuga ko hongeye kwaduka ibikorwa by'abakoresha itangazamakuru bibasira ubuyobozi bw'u Rwanda n'abaturage muri rusange hagamijwe inyungu za politiki. Muri iryo tangazo Leta y'u Rwanda ivuga ko ibivugwa Fubandere Story stories bidafite ishingiro uretse kuba bigambiriye kudurumbanya amatora y'umukuru w'igihugu n'ay'abadepite ateganyijwe muri uyu mwaka ndetse no gukomeza gushyigikira umutwe wa FDLR wasize ku Rwanda 94 ubarizwa i Kongo. Ndumva rero rusange ari ibyo igitugu wapi ariko ko mbona abarundi bo hano rero inkuru yari inkuru ni inkuru yo ya ikinyamakuru cya Voix d'Amérique twakoraga iyo nkuru. Reka rero twisoreze mukomere cyane rero dusoreze aho ngaho tuzagaruka ku izindi nkuru
kandi twongere tubabwiye ati mutwandikire kandi mu biri bihe bikomeye byici cyangwa se bihe turimo dukomeze duharanire urukundo rutaya n'umurimo tuzirikana bari mu nzu z'imbohe mu bitaro n'aba mu buhungiro babaye twese dukomeze tugire rwa rukundo rusira imbere kamwizere basiriba perezida PS imbere akurikira mu Rwanda kigano na ngaruka ciao.